Yesu ashimwe, ndabasuhuje mu izina rya Yesu, amahoro y'Imana abane namwe aho muherereye hose, mu mpande enye z'isi, Imana ibiteho kandi ibagirire neza. Tugeze muri wa mwanya mwiza wo gutabaza Imana, tugiye gutangira dusenga. Data, mu izina rya Yesu turagushimye, tugushimiye kuri Imana nziza, uri Imana idukunda, icyubahiro ni icyawe. Duciye bugufi, tweze utuboneze rwose, tubabarire ibyaha n'ibicumuro mu izina rya Yesu Kristo. Ukimara kutubabarira, uzubane natwe muri uyu mwanya wo kuririmba, utwemerere indirimbo ikubere umubavu uhumura neza, kandi uyu mwanya ube uw'umugisha ntube imfabusa. Icyo twanze ni ukora kwa Satani n'ingabo ze mu izina rya Yesu Kristo. Dutumiye imbaraga z'Imana ngo zibane natwe, ibyo mbisenze nizeye mu izina rya Yesu, amen. Tugiye gukomeza turirimba indirimbo y'114 mu ndirimbo zo gushimisha Imana. Kuva ubu sintinya ibizaba ejo, byago cyangwa amahirwe, nzi byose ko Imana ibitegeka, kwiganyira ni ukubusa. Mbeshwaho no kwizera Yesu, niringiye imbabazi ze, mbumbatirwa n'Umukiza unkunda, nizeye Yesu nta bwoba mfite. Mbeshwaho no kwizera Yesu, niringiye imbabazi ze, mbumbatirwa n'Umukiza unkunda, nizeye Yesu nta bwoba mfite. Mwanzi Satani yangerageza, nkabona makuba menshi, nzi yuko Umukiza azamba hafi, njye mwisunga mwihishemo. Mbeshwaho no kwizera Yesu, niringiye imbabazi ze, mbumbatirwa n'Umukiza unkunda, nizeye Yesu nta bwoba mfite. Numva amatsiko mu mutima wanjye yo gucya ku munsi mwiza, Yesu ubwo azagaruka kunjyana mu rugo rwe rwo mu ijuru. Mbeshwaho no kwizera Yesu, niringiye imbabazi ze, mbumbatirwa n'Umukiza unkunda, nizeye Yesu nta bwoba mfite. Mbeshwaho no kwizera Yesu, niringiye imbabazi ze, mbumbatirwa n'Umukiza unkunda, nizeye Yesu nta bwoba mfite. Nizeye Yesu nta bwoba mfite. Amen, amen. Umuririmbyi yatubwiye ngo kuva ubu sintinya ibizaba ejo, ibyago cyangwa amahirwe, nzi byose ko Imana ibitegeka, kwiganyira ni ukubusa. Imana ishimwe cyane. Bene data, ntabwo dukwiye gutinya, ntabwo dukwiye gukurwa umutima n'ibyago cyangwa n'ibizaza, kuko Yesu niwe mugenga wa byose, Yesu niwe utegeka byose, kandi niwe uzi iby'ejo, kuko twebwe tuzi iby'uyu munsi, ariko iby'ejo ntabwo tubizi, Yesu niwe ubimenya. Niyo mpamvu dukwiye kumwikomezaho, niyo mpamvu dukwiye kumwiragiza kugira ngo abane natwe, uko bizaba bimeze kose azabane natwe. Imana itugirire neza. Yesu abana natwe muri byose kandi ntabwo ajya adusika. Ngo ibyago cyangwa amahirwe, ngo nzi byose ko Imana ibitegeka, kwiganyira no kubusa. Oh haleluya, Imana ishimwe. Mwene data, ndagira nkubwire ngo ibyago cyangwa amahirwe, Imana ibyo byose irabitegeka. Ntiwiganyire, kwiganyira ni kubusa. Imana niyo izi ibyo yakugeneye, Imana niyo izi ibyo iguteganyiriza, Imana niyo izi ibikugenewe. Wikiganyira, ahubwo komeza utumbire Imana, niyo gisubizo, kuko ijambo ry'Imana ryarambwiye nasomye, Imana niyo buhungiro bwacu, ngo ni imbaraga zacu, ngo ni umufasha utabura kuboneka mu byago no mu makuba. Mwene data, icyo ngusaba ni ugutumbira Imana, kuko niyo buhungiro kandi ni umufasha wacu, ni imbaraga zacu, ni umufasha utabura kuboneka mu makuba no mu byago, mu byiza Imana iba iri kumwe natwe. Wikiganyira rero, wikiheba uvuga ngo ejo bizamera bite, wikiheba ngo ejo bizagenda gute. Imana yacu irashoboye kandi iracyakora, kandi Imana igaburira inyoni zidahinga n'izisarure, Imana yambika uburabyo, nawe yakugirira neza, kuko uruta uburabyo agaciro, urusha inyoni agaciro. Ahubwo ijambo ry'Imana riravuga ngo mubanze mushake ubwami bw'Imana no gukiranuka, ibindi byose muzabyongererwa. Wikiganyira rero ngo ejo bizamera bite, wikiganyira ngo ejo uzarya iki, wikiganyira ngo ejo uzambara iki. Data azi ko ubikeneye. Icyo usabwa ni ugushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka, ibindi byose Imana irabitegeka. Imana ishimwe cyane. Ngo mbeshwaho no kwizera Yesu, niringiye imbabazi ze, mbumbatirwa n'Umukiza unkunda, nizeye Yesu nta bwoba mfite. Oh haleluya, Imana ishimwe. Bene data, ngo umukiranutsi abeshwaho no kwizera. Birakwiye ko tubeshwaho no kwizera, tukizera Yesu, tukizera ko ashoboye, tukizera ko uko yakoraga kera na n'ubu niko agikora, uko yakizaga kera na n'ubu niko agikiza, ntahinduka, uko yari ari kera na n'ubu niko akiri. Komeza umwizere kandi ukomeze umwiringire. Ariko bene data, ndagira ngo mbabwire ngo umuntu utizera Imana ntabwo bishoboka ko ayinezeza, umuntu utizera Yesu ntabwo bishoboka ko amunezeza. Ndakwinginga kugira ngo wizere Yesu kandi umenye yuko byose abishoboye, kandi wiringire imbabazi ze. Imana ishimwe, Yesu aradukunda kandi imbabazi ze ni nyinshi kuri twe. Oh haleluya, ahora ateze amaboko kugira ngo nutana, nucika intege, ubundi uze akwakire, kandi tubumbatirwa n'Umukiza udukunda. Oh haleluya, Yesu aradukunda, Yesu ni inshuti yacu. Oh haleluya, muririmbyi niwe wuzuye umwuka aravuga ngo Yesu ni inshuti nziza, ngo sinzamureka. Imana ishimwe. Bene data, Yesu ni inshuti nziza, nimukamureke, nimumwikomezeho. Oh haleluya, yadukunze urukundo rwinshi, yadukunze urukundo rutagira akagero, araza aradupfira kugira ngo tutarimbuka, ahubwo duhabwe ubugingo buhoraho. Imana ishimwe, Yesu yatukijije urupfu rw'iteka, none ubu turi bazima muri Yesu Kristo. Oh haleluya, Yesu Kristo ni inshuti nziza ibana natwe mu bihe byose, ntijya idusiga, ni umujyanama mwiza mugendana ukagera ku ntego nzima, mugendana akazakugeza mu ijuru. Imana ishimwe, nimushime imbabazi n'ubuntu twagiriwe bw'Umwami wacu Yesu Kristo. Nimureke rero kugira ubwoba, bene data, nimureke kugira ubwoba, ubwoba nibushire. Oh haleluya, ubwoba nibushire. Yesu aracyariho kandi aracyakora, urupfu ntabwo rwamuheranye. Nimumwizere, mumwiringire, mumufate nk'umunyembaraga, mumufate ko ashoboye, kandi ubuzima bwanyu bushingire kuri Kristo, kuko Kristo niwe buye rizima, nubwo ryanzwe n'abubatsi, ku Mana ryaratoranyijwe. Ubwoba nibushire rero, mwikiganyira, mwikiheba, mwibure uko mubigenza, kuko mufite Kristo kandi ni inshuti yanyu. Mubwire icyo ukeneye, mubwire ikikugoye, mubwire ikigukuye umutima, mubwire ikikwihebesheje, kuko byose arabishoboye, kuko aracyakora. Oh haleluya. Haleluya, Imana ishimwe. Mwene data, ndagira nkubwire wowe nkurikiranye ngo ubwoba nibushire, Yesu ni muzima, ibiganza bigaba amahoro ni muzima. Oh haleluya, Imana ishimwe. Yesu aracyariho kandi aracyakora, kandi ni inshuti nziza. Nimukomeze mumwikomezeho kandi mumwiringire, mumwizere, mumufate nk'umunyembaraga, ntabwo muzakorwa n'isoni. Nanjye nkomeze mufate nk'umunyembaraga, ntabwo nzakorwa n'isoni. Imana ishimwe. Ngo umwanzi Satani yangerageza nkabona amakuba menshi, nzi yuko Umukiza azamba hafi, njye mwisunga mwihishemo. Imana ishimwe. Mwene data, ndagira nkubwire ngo mu gihe umwanzi Satani akugerageje, ukabona amakuba menshi, ugaca mu bikomeye, ukabona nta byiringiro by'ubuzima ufite, ukabona ugeze ku munota wa nyuma, oh haleluya, Umukiza Yesu Kirisito azajya kuba hafi, umwihishemo, umwisunge, kugira ngo Satani atagira icyo agutwara. Imana ishimwe. Satani yaratsinzwe, Satani yaratsinzwe. Nimumurwanya azabahunga, mwegere Imana nayo izabegera. Mwiterwa ubwoba n'ibyo ngibyo muri kubona, mwiterwa ubwoba n'ibyo muri gucamo. Satani yaratsinzwe, nta bubasha kidufiteho. Oh haleluya, dufite Yesu Mukiza wacu uzajya tuba hafi, haba mu makuba ndetse no mu byago, twaba turi mu byiza, azajya tuba hafi. Tumwisunge kandi tumwihishemo. Dufite ubuhungiro, dufite urwihisho, ntimugire ubwoba. Imana ishimwe. Ngo numva amatsiko mu mutima wanjye yo gucya ku munsi mwiza, ngo Yesu ubwo azagaruka kutujyana mu rugo rwe rwo mu ijuru. Imana ishimwe, Imana ihabwe icyubahiro. Umuririmbyi yararirimbye aravuga ngo ndumva amatsiko mu mutima wanjye yo gucya ku munsi mwiza. Ese mwene data, wowe uwo munsi ntuwutegereje? Imana ishimwe. Ntabwo utegereje umunsi Yesu azaza kutujyana? Ariko ndagira nkubwire ngo niba utegereje, ba maso, wirinde, ukiranuke, kugira ngo ubwo Kirisito azaza kutujyana azasange witeguye, nanjye niteguye, ubundi tujyanwe mu ijuru, mu rugo rwo kwa data, aho tuzanezerwa iminsi yose, aho tuzaririmba dusingiza, aho tuzaririmba amashimwe. Oh haleluya. Ngo mu ijuru ngo nta byago bibayo, ngo nta marira, ngo nta ntambara, ngo nta mahane, ngo nta n'uburwayi bushobora kuhagera. Mwene data unkurikiranye, ndakwifuriza kuba maso ukitegura, kuko Kirisito ari hafi kuza gutwara itorero, Kirisito ari hafi kuza kutujyana, kandi ntawuzi umunsi n'igihe. Ngo azaza nk'umujura, ngo nk'uko nyir'inzu ngo atamenya igihe umujura azazira kwiba, ngo niko umwana w'umuntu, niko Yesu Kirisito azaza gutwara itorero. Ndakwinginga rero, bishobora kuba ari vuba, cyangwa niba anatinze, urupfu rushobora kugutungura. Hora witeguye, ube maso, wirinde ikibi n'igisa nacyo, wirinde icyaha, ukiranuke rwose, nanjye nkiranuke. Ubundi wa munsi Kirisito naza kutujyana, tuzazamurwe tujye mu gitaramo cy'abera. Mwene data, ndagira nkubwire ngo bizaba bitunguranye, ngo babiri bazaba baryamye, ngo umwe ajyanwe undi asigare, ngo babiri bazaba bari mu murima, ngo umwe ajyanwe undi asigare, babiri bazaba bari mu nzira bagendana, ngo umwe ajyanwe ngo undi asigare. Ariko ndakwifuriza aho nkurikiranye ko nawe uzaba muri icyo gitaramo cy'abera. Ndakwifuriza ko Kirisito ubwo azaza kutujyana, nawe uzaba mu bo azajyana. Imana ishimwe kandi bampera umugisha, komeza ibiteho. Ariko bene data, nimwikomeze ku Mana, nimwikomeze kuri Kirisito. Wikomeje ku Mana ntabwo azakorwa n'isoni. Imana ibampera umugisha. Ndabwira umuntu utari wakira Yesu Kirisito nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwe, igihe ni iki ngo wakire Kirisito agufate ukuboko. Muri Kirisito niho tubonera ubugingo, kandi niwe nzira n'ukuri n'ubugingo, ntawe uzajya kwa data atamujyanye. Niyo mpamvu nkwinginga kugira ngo wakire Kirisito, akubere inshuti, akubere umujyanama, kandi agukure mu gitabo cyo kurimbuka, akwandike mu gitabo cy'ubugingo. Imana ibampera umugisha. Reka dushime Imana. Kubw'ubutumwa bwo mu ndirimbo. Data, mu izina rya Yesu turagushimye, tugushimiye kuri Imana nziza, uri Imana ikomeye, witwa Ndiho, ntujya uhinduka. Uko wakoraga kera na n'ubu ni kugikora. Oh haleluya, habwa icyubahiro nyakubahwa Imana. Muririmbyi araririmbye aravuga ngo: "Mbeshwaho no kwizera Yesu," ngo: "Niringiye imbabazi ze," ngo: "Mbumbatirwa n'Umukiza unkunda," ngo: "Nizeye Yesu," ngo: "Nta bwoba mfite." Data wa twese, natwe nta bwoba dufite kuko dufite umurengezi, kandi turabizi ko gutabarwa kwacu guturuka ku Iteka waremye ijuru n'isi. Bana natwe rero, komeza uduhe kukwiringira wenyine, komeza uduhe kukwishingikiriza wenyine, twe kugira ikindi twishingikirizaho, mu izina rya Yesu. Bankurikiranye baye kukwizera, baye kukwiringira, bo gutwarwa n'iby'isi ngo bakwibagirwe, be guterwa ubwoba n'ibyo bari kunyuramo, be guterwa ubwoba n'ibyo bari gucamo, be guterwa ubwoba n'amakuba n'ibigeragezo, ahubwo bagutumbire wenyine, kuko twamaze gusobanukirwa ko ari wowe gisubizo. Bana nabo, bagirire neza, buri wese uko agukeneye nakubone, mu izina rya Yesu. Imbaraga zawe nizibane nabo, ubushake bwawe nibubane nabo, mu izina rya Yesu. Bahe, Mwami Imana, gukiranuka ku gato no ku kanini, mu izina rya Yesu. Mwami Imana, abarwayi bakize, bafite intimba n'agahinda b'amahoro mu mutima, ababuze akazi ukabahe, ababyeyi bategereje urubyaro bahe guheka, mu izina rya Yesu. Umurimo wawe komeza uwagure rwose, ugabanya abarimbuka wongera abakizwa, batarakumenya bahe kukumenya, badahinduka ubahindure, bacitse intege bongerera imbaraga, mu izina rya Yesu. Mwuka Wera akomeza abayobora iteka. Oh haleluya, wakoze Mwami ko wabanye natwe muri uyu mwanya. Icyubahiro ni icyawe ubu n'iteka ryose. Amen, amen. Mwakoze cyane. Imana y'amahoro ikomeze ibiteho kandi ibagirire neza, ibahe amahoro itanga kandi bagarukeho bundi bushya, ibahe umugisha mwinshi cyane kubwo kwitanga mukumva ubu butumwa buri mu ndirimbo. Kandi ni ukuri Uwiteka akomeza abarindire ubugingo kuko aribwo buruta byose. Naho ubutaha, bye.